imbaraga z'Imana yacu, amoko y'Imana yacu ari kubayishaka bose ngo ibagirire neza. Si ngombwa ineza yawe wari ugize neza kuziduha, ariko izo ngabo ziya kuturwanira ku babisha bacu ntabwo ari izo kuza ziturutse muri izi tubona. Dufite izindi ngabo ziturwanirira. Bisobanuye iki? Emi, nuko ngo hejuru y'imbaraga zikurwanya, hejuru y'imbaraga zikugose, hejuru y'ibikuri imbere kandi utarebesha amaso y'umubiri, hari izindi mbaraga nawe utabonesha aya maso y'umubiri. Uzarebe umunsi umwe nibwo Elisa yasabye Imana, ubwo Gihazi umugaragu yaratentebutse, aravuga ati dore zirangabo ziratwica, zije ku mafarashi, ni benshi, bafite imbaraga, baratwishe, birarangiye. Elisa arasenga. Urumva imbaraga zo gusenga. Amahoro y'Imana bakunzi ba Irakora TV, nanone twongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu. Irakora TV ni YouTube channel ikugezaho ibiganiro by'abakozi Imana batandukanye, haba abavuga butumwa, ubwiza bwa Yesu Kristo, ubuhamya ndetse n'ibindi byose bifasha umukristo mu rugendo. Hanyuma uyu munsi wa none kuri kamera za Irakora TV turi kumwe n'umutumirwa, hanyuma aratangira adusengera Imana kugira ngo duhite tumwakira mu kiganiro natwibwira. Wabanza ukadufasha ukadusengera. Data mu izina rya Yesu, tugushimiye imbabazi zawe, tugushimiye urukundo rwawe, tugushimiye ubuntu tugirira. Turasenze kubw'uyu mwanya kugira ngo imbaraga zawe zibane natwe, ugaragaze kunesha kwawe, igitinyiro cy'ijambo kitubeho. Dusengeye uyu mwanya wose tugiye tumarana n'aba bantu batandukanye hirya no hino ku isi. Turasenze kugira ngo ubutumwa bwose butambukira aha bube bwo kubaka imitima yacu, itorero ryongere rihembuke, abantu babongera bamenye, bakira ijambo ryawe. Turasabye kugira ngo ineza y'Imana iganze kandi itegeke ibindi byose. Tuburijemo gukora kose k'umwijima, tuburijemo gukora kose kwa Satani. Turasabye gukora kw'Imana gukorane natwe, ubwiza bwawe buturasire. Tugushimiye kumva gusenga kwacu, tugushimiye ko ubana natwe muri uyu mwanya, binyure muri Kristo Yesu. Amen. Amen. Twishimiye kubana namwe nshuti bayo dukurikiye ari ubwa mbere. Ndagusaba kugira ngo ukore subscribe, kandi usanzwe ubana natwe kujya hasi muri comment ukatwandikira icyifuzo cyangwa se igitekerezo washaka kutugezaho. Ni byiza cyane, biradufasha kugira ngo tubashe kubona uburyo dukora uyu murimo wa data. Nge ndi Manuel nk'ibisanzwe, ndabakire muri iki kiganiro kuri kamera za Irakora TV. Turi kumwe n'umutumirwa, ndabona umeze neza. Yego, meze neza. Nsanzwe nkuzi, ariko abadukurikiye ntabwo bakuzi. Uratangira wivuga amazina, hanyuma duhite dukurikizaho ikiganiro. Murakoze cyane. Murakoze. Nitwa Niyibizi Daniel, banyita Dani cyane ku banzi mu ivugabutumwa. Nejejwe n'Imana no kubana namwe. Murakoze cyane, ndi umukristo. Yes, murakoze cyane Daniel. Uri umusore, uri umugabo? Ndi umusore. Uri umusore. Umusore. Byiza cyane. Hari abantu kenshi bakunda kutubaza amatitire y'abantu mu bijyanye n'umurimo w'Imana. Ufite uyu muhamagaro? No kubwiriza ubutumwa bwiza. Yes. Kavuga ijambo ry'Imana, nkanasenga, kandi nkabona Imana ikora. Yes, urakoze cyane. Numvise uvuga ijambo ngo nkanasenga, uhita ubihuza n'ikiganiro nifuzaga ko tuganira uyu munsi wa none. Hari abantu bakurikiye iyi YouTube, haba iyi channel yacu cyangwa se bareba n'izindi channel, ariko bafite confusion ku kintu cyitwa amasengesho, batacyumvikanaho. Bumva ko gusenga ari ibintu by'imihango biri aho ngaho. Dani, ku bwawe gusenga ubyumva gute? Kuko ndagira ngo tuganire ku kintu cyitwa amasengesho. Nawe udukurikiye wumve ko niyo ntego dufite. Ndagira ngo tuvuge ku kintu bita amasengesho. Amasengesho, ubundi amasengesho ni iki? Amasengesho areba abantu bameze bate? Amasengesho areba mbese umuntu umeze gute? Abantu bose bakeneye amasengesho. Ku bwawe amasengesho yumva? Murakoze. Amasengesho, uko numva amasengesho, imbaraga z'amasengesho ni imbaraga. Iyo umuntu asenga, umuntu wese ku isi, umuntu wese w'ikiremwa muntu, kumva ikiremwa muntu burya giteswe gusenga. Ntabwo bireba uwabatijwe n'utarabatizwa, ntabwo bireba sosiyete runaka ngo bisige indi. Gusenga ni itegeko ry'Imana. Cyambere gusenga ni itegeko ry'Imana.
kandi ijambo ry'Imana rivuga ngo nuko muhore musenga iteka mu buryo bwose bwo gusenga, musengesha umwuka iteka mu buryo bwose bwo gusenga. Ukibaho ukiremwa ikigushyiraho ku isi burya yari igize ngo uyisenge. Kubera iki? Hirya no hino haba izindi mana nazo zisengwa. Hanyuma n'Imana yakuremye ariyo nyiri biremwa, yakuremye kugira ngo bimwe mu bintu bihimbaza harimo no kuyisenga. Kuyisenga harimo kuyiha icyubahiro cyayo. Bivuze ko gusenga Imana si ukubisabwa, ahubwo ni itegeko ry'Imana ko dusenga. Urakoze cyane. Tukivuga ku kintu cyitwa amasengesho, wari umbwiye ngo ni abantu bose basenga. Mbese abapagani n'abakristo bose bategetswe gusenga? Yego, bategetswe gusenga, ariko ahubwo hari ibanga rikomeye ryo gusenga. Hari abantu benshi badasenga atari uko badakwiye gusenga, ahubwo batarahishurirwa impamvu zo gusenga, arizo tuza kubona. Urakoze. Tukiri aho ngaho, nakubaza amasengesho, wari umwe wenda ku cyawe igiti uburyo cy'ubyumva, abantu badasenga bo ntabwo babaho neza? Abantu badasenga nabo babaho batazi no gusenga, kubera ko gusenga, umuntu usenga ni uwabonye inyungu z'amasengesho. Umuntu usenga ni uwagize icyo isengesho rimumarira mu buzima. Kandi nasanze burya nubwo tuvuga ngo ntibasenga, ariko burya habayeho impamvu, yarwaye byanze, ibintu byamunaniye, hari ibyo adashoboye kwikorera, hari ibyamucanze mu buzima. Kubera iki? Impamvu nakubwiye ngo ni itegeko ry'Imana gusenga, nuko hari agace gato Imana ubwayo yisigarije kagutegeka kuyishaka. Ugahora wumva hari icyuho muri wowe. Burya nabo nuko tutashobora ibyo twaganira nabo, ariko usanga nabo bemera Imana, bemera uburyo bwo gusenga, ariko bafite ikibazo cyo kutamenya ngo basenga bati. Icyo cyuho Imana yakizigamye ahantu ku buryo umuntu wese ayishaka. Nta rwego na rumwe, nta titire, nta diplome wageraho, nta kazi wageraho, nta zina wakwitwa ryatuma udasenga. Umuntu wese agira icyuho Imana isigaza cyo kugira ngo ayishake. Urakoze cyane. Abantu badukurikiye ndagira ngo mubyumve neza, uyu ni umunyamasengesho, niyo mpamvu twamutumiye kugira ngo adusobanurire iki kintu bita amasengesho. Hanyuma Dani, abantu bose basenga barumvirwa? Ndavuga kumvirwa n'Imana yaturemye twese. Murakoze cyane. Abantu bose basenga siko bumvirwa. Kubera impamvu hari umuntu usenga agasenga ariko atihannye. Kandi kwihana gusenga biri mu bice bitatu. Icya mbere ni ugushima Imana. Ugashima Imana ko unariho gusa, ugashima Imana ko utariho kubw'imbaraga zawe, nta kindi kintu icyo ari cyo cyose wishingikirijeho. Ugashima Imana ko unaramutse, kubera ko n'uyu mwuka duhumeka tuwuhabwa nayo. Nta bubiko buhari bubika umwuka ku buryo umuntu wese ahantu yaba ari yavuga ngo umwuka nushira ndaza gushyiramo. Gusenga rero bifite ibice bitatu, ngira ngo mvugeho gato. Gusenga ni ugusenga dushima Imana, tukayishimira ko ari Imana gusa, ko inariho nk'Imana. Hanyuma tukanayishimira ko turiho kubw'imbaraga zayo, kubw'imbabazi zayo. Twarangiza tukihana. Gusenga ingingo ya kabiri ni ukwihana, iya gatatu ni ugushima. Ndagushimiye ko unyumvise. Aha biri mu ijambo ryo kwizera, ukizera imbaraga z'Imana, ukizera iyo wabwiye ko yakumvise. Hanyuma imwe mu mpamvu yatuma utumvirwa, harimwo ingingo imwe watarutse muri izo eshatu. Ushobora gusenga ushima cyangwa ugasenga usaba ariko utihannye. Ugasanga urahagurutse, Imana nkeneye akazi, nkeneye. Donc nturamenya no kuba uriho gusa ko n'uyu mwuka ukoresheje ko ari imbaraga zayo, ngo ubanze ushime Imana kubw'ibyo yakoze, hanyuma ubone unace bugufi. Kakantu ko guca bugufi niko kananiranye
abantu bose barasenga, uzabona mu bihuru, uzabona mu butayu hatandukanye, ndanabyemera, ariko niba ugiye ku musozi wagombye kujyayo ufite umutima uciye bugufi, icya mbere ukihana, ukanizera, hanyuma ukatura ibyaha. Iyi ngingo nayo yo kwihana nyivugeho gato. Kwihana biva mu kwicuza. Umuntu arabanza akicuza, kuki nakoze ibi, ukababazwa n'ibyo wakoze, ugatera intambwe ukatura. Iyo umaze kwatura ukora iki? Urihana, urazibukira, urahindukira, uvuga ati ibi nakoze sinzongera kubikora. Hanyuma gusenga abantu ntibumvirwe bishobora kuba nanone ku igihe cy'Imana kitaragera. Ntabwo abantu bose basenga ntibasubizwe, si ikimenyetso cy'uko bose ari abapagani. Nabanje kugaragaza impamvu ya mbere y'uko ushobora gusenga ntiwumvirwe, abantu bagasenga bagahora basenga ariko kumvirwa bikanga. Nta kindi rero nuko yanyuranyije no gusenga. Wenda niko waravuze sinkurogoye. Donc umuntu umwe akavuga ngo nsenze umwaka umwe, nsenze imyaka ibiri, Imana iratinze, imyaka itatu. Kuko wowe ubu turimo turavugana uri umukandida wo kwigisha abantu gusenga, siko biri? No kuri. Yes. Nimba rero wenda uri umukandida wo kwigisha gusenga, nukuze ko hari icyo byakumariye. Hari icyo byamaze. Yes. Ariko ubu hano hanze ahangaha hari umuntu ushaka kuvuga ngo nge nsenze umwaka umwe. Iyo ni inkuru ishaje, ibyo muba muzana ni na amferi zanyu z'abarokore. Yes. Umuntu akubwira ngo nsenze umwaka umwe, nsenze imyaka ibiri, nsenze imyaka itatu. Hanyuma niba Imana itarobanura ku butoni kubera kitaransubiza, nk'uwo muntu kandi akakubwira ati wenda nta byaha mfite, uwo muntu wamufashisha iki? Uyu muntu rero wasenze agasenga nishaka ibi n'imyaka itatu, agasenga ukwezi kwa mbere, umwaka ugashira, Imana itarakora ibyo ari kuyisaba, si ikimenyetso cy'uko imwanze, si ikimenyetso cy'uko Imana itumvise. Imana ifite ubushobozi bwo kumva. Haleluya. Amen. Ifite ubushobozi bwo kumva. Hanyuma ariko twebwe dusaba, ijambo ry'Imana rivuga ngo turasaba ntiduhabwe kuko dusaba nabi. Nk'ubu urugero, wenda ntiturabyara ariko tuzabyara. Uzanabibona n'abana urabibona. Hari igihe umwana afata urwembe, ukabona mu by'ukuri urwo rwembe ari kuririra ngo urumuhereze, n'urubu mukomeretse kandi bikakurushya umujyana kwa muganga. Hari ntudusengera tugasaba, rimwe na rimwe nta njya nkumva isengesho bariho basenga, nkumva n'abana cyane agasenga avuga ngo Mana ndashaka nkorera ibi bibemeze, bamenye ko nasenze, ndagira ngo mbacecekeshe. Hoya, ntabwo Imana yaguhereza ibintu byo gucecekesha abantu, iguhereza ibintu byatuma izina ryawe rihabwa icyubahiro. Amen. Kandi uyu muntu uri gusenga burya hari irindi banga. Uri gusenga akabona biratinze, wenda ari gusengera umugabo, Imana iravuga ko imumuhaye, ariko umwaka ugashira undi ukaza. Si ikimenyetso cy'uko burya Imana yamwanze, ahubwo hari ibintu Imana iri gukora, irimo irareba uyu mugabo, iri kureba uyu mugabo, iri kumuyobora, irifuza ko uyu mugabo azaza azi neza ko azanye umunyamasengesho kandi akaza aje mu isezerano. Uyu rero ntiyakurushya. Noneho Imana nibona ko kumuguhereza none itaramuhindura, ibanze imukuremo amakacakaca yose amurimo, aza ari umugabo wo kubaka. Nirwo rugero nari ntanze. Hari ingo ziza kandi ngo Imana arazivuzeho, niko numva, bwacya mu gitondo bakadevorce, bwacya mu gitondo bakarwana. Uvuze kuri ako kantu ngo k'abantu bashaka nawe Imana yarabivuzeho. Donc bivuze ko mu bantu basenga Imana igenda navugana nabo. Yego. Bwivuganye nawe ko izaguhereza umuntu runaka, donc ni ukuvuga ngo ibabonye ko nta makosa agira. Imana ivuga ko iguhaye umuntu runaka. Reka nkwibutsa aka kantu. Imana ivugana natwe mu itangira, ikavuga no mu iherezo. Hagati iraceceka. Aho hagati yacecetse niho hantu tudasobanukirwa, tukarira ngo Imana iratinze, rimwe na rimwe bamwe bakabivamo bakagenda. Ariko mu by'ukuri ntabwo Imana yatinze, ntabwo Imana yakwibagiwe, Imana iri kureba hagati ibihari. Uzarebe twirefeye ku byanditswe, Imana
yavuganye na Burahamu iravuga ngo va kwa Sotera nzakugira ubwoko bukomeye, nzaguha igihugu, ngushyize igihugu imbere. Icyo gihugu ntabwo uri kukibona, ariko uzi neza ko kugenda umuntu wese agenda ari kujya imbere, si isezerano. Ariko mo hagati mw'urwo rugendo uzi ibyo yagiye ahura nabyo, harimo gutinda kubyara, harimo ubuzima bwanga, harimo ubukene. Ibyo bintu ntabwo Imana ikubwira, ubimenya uhageze. Kandi iyo ni impamvu yo kugira ngo ukomeze uyisenge. Ikubwiye igahita ibiguhereza. Rimwe na rimwe hari n'uwavuze ngo iyo igusubije vuba wenda gupfa, gutinda kwisezerano niko kurama kwawe. Birashoboka nibyo, ariko hari ibintu Imana itindije ku buzima bwawe kugira ngo ikuremere amateka. Kanguha urugero, umukobwa afite imyaka 21 niyo dufatira mu Rwanda gushyingira, gusezeranya, cyangwa se n'itanu. Uwo nakora ubukwe ntabwo buzanshishikaza kujya kubureba. Ariko watindisha akamara 40, mfite ubuhamya bw'aba bantu, akamara 45 abo twarasenganye. Yego, uyu muntu yakoze ubukwe kuko Imana yabivuze kuva kera. Yakoze ubukwe n'umuhinzi, araza agahagarara, ati ni mukwe ki yabonye mugabo umeze ute buriya bukwe. Donc Imana ikeneye ikintu cyatuma izina ryo rihabwa icyubahiro. Icyakora mvuga aka kantu, iguhereza icyerezo uzashobora. Iyo ubonye ko mu by'ukuri ejo uzayicika, irabiguhereza akavuga ati akira. Ariko hari igihe gutinzamo. Yes, tukiri aho ngaho nibyo nari ndimo ndakubaza. Uvuze ko mu bantu basenga hari ab'Imana igira ibyibagenera nk'ibihembo. Ikavuga ngo nzaguhereza bino kuko wenda wansenze. Yego. Yes, nko kubijyanye n'urushako, nk'umuntu aramutse ashatse Imana aramugeneye wenda uwo bazabana. Bivuze ngo uwo muntu nta makosa na make aba ashobora gukora, aba ari umuntu umeze gute? Donc urumva umuntu Imana yageneye undi, navuga ngo bari nk'umumareka wo mwisi. Ibyo bintu wowe byumva gute? Urakoze cyane. Mu by'ukuri uyu muntu Imana ihuje n'uyu yasezeranyije, hari ibintu yabonye kuyo atazashobora kwihanganira. Ibyo bintu nibyo yabanje gukuramo. Ariko burya mu rugo habamwe ibyabo, habamwe ibyarwo. Hari ibintu azashobora kwihanganira uwo mudamu uri kumwe n'uyu mugabo we. Ntabwo bizakuraho ko ibigeragezo bitazaza ngo nuko ngo bavuzweho n'Imana. Imana itakinguye uyu muryango w'ikigeragezo, urebye uko abantu bameze, njya nanareba cyane abantu bageze ku rwego ruhanitse rwo kumenya, rw'ubwenge budasanzwe, bw'ubuhanga no gucukumbura. Abantu Imana idasigamwe akantu gato k'icyuho cyo kuyishaka, cyo kuma ko hejuru yabo hari izindi mana, hari izindi mbaraga, hejuru y'ibigirwamana ko hari izindi mbaraga. Abantu bakwirara. Hari akantu Imana yashyizemo ko kutamenya umunsi uzapfiraho. Yego. Aka kantu urakora ugata ariko runaka yarapfuye nanjye nzapfa burya. Nta munsi uzi. Bituma rero warubajije neza ati mbese uwo muntu yaba ari nka marayika wo mwisi, yaba ari marayika waje ku isi? Ntabwo ari marayika. Ni umuntu wambaye inyama n'amaraso, ariko uyu muntu wavuzweho n'Imana afite itandukaniro n'uwo wagiyeho gusa. Kubera iki? Uyu muntu kubera ko yavuzweho n'Imana, nanakunanira uzasenga ubwira Imana ngo Mana niwe wamumpaye. Wibuke ko wavuganye nanjye, uvuga ko uyu mugabo, uvuga ko umpa amakuru ahagije yuko ari uwanjye. None ko mbona bihindutse, iyo challenge igomba kuba kugira ngo musenge. Rimwe na rimwe bizaba ngombwa ko mufatanya gusenga. Icyakora n'utashobora gusenga, ariko wowe ugasenga wibutsa Imana. Uwibutsa rero amasezerano atandukanye n'utarigeze yandikisha amasezerano. Yego. Yes, urakoze cyane. Wenda ndagira ngo birumvikana kuko wenda ikintu Imana ikora gitandukanye n'abantu, nuko yo noneho ireba ibyo wowe ushobora kwihanganira. Yego. Hanyuma ikaguhuza n'undi muntu, nubwo yakora ibintu bikomeye, ariko wowe yamaze kubona ko wabyihanganira. Yes, waruvuze ku kintu kijyanye n'imbaraga, wenda reka duse n'abahinduramo kugira ngo abantu babyumve. Ntabwo tujya dukurikirwa n'abantu bemera ibyo gusenga gusa.
umuntu ashobora gukanda kuri iki kiganiro ariko akavuga ngo ibintu by'amasengesho nge nta nubwo mbyemera. Yes, Dani, uratandukanyiriza he amasengesho n'izindi mbaraga zitugose? Kuko mu isi tugoswe n'imbaraga zitandukanye. Harimo imbaraga z'ubushobozi nakita ubwitegeko bw'ubuyobozi, harimo imbaraga za karande, harimo imbaraga z'imyuka mibi, bano biyambaza imbaraga mbi, abarozi, ndetse n'abasigaye biyita ngo ni abaganga. Abo bose bumva bavuga ngo ni ba Sarongo n'abandi bafite izindi mbaraga ukuntu babigenza. Hari n'imbaraga z'amafaranga. Yes, wowe uburyo ufata imbaraga z'amasengesho, wumva izi imbaraga zose zo ku isi. Hari n'imbaraga z'ubwenge, umuntu ugasanga ni umuhanga yizera ubwenge bwe. Ubwo wowe imbaraga z'amasengesho wanyereka buryo ki zitandukanye n'izo mbaraga? Kuko hari umuntu ushobora kureba kino kiganiro avuga ngo njye mfite imbaraga zanjye z'amafaranga zirahagije, si ngombwa ko nsenga. Murakoze cyane Emi. Hari ikibazo cyiza ubajije. Mbese abantu koko bafite imbaraga zitandukanye, hari iz'amashuri, donc no ku isi hari ibinyembaraga. Burya n'umuriro ni umwe mu binyembaraga. Ibinyembaraga ni byinshi, n'amazi ari mu binyembaraga, n'amashuri, n'ubuyobozi, n'ibindi byose tubona ku isi bigaragara biri materiel by'ibinyembaraga birahari. Hari imbaraga nge ndashaka gutandukanya izi mbaraga n'izi mbaraga z'Imana. Izi mbaraga z'amasengesho, izi mbaraga z'amasengesho aho zitandukaniye n'ibyo byose, zo ni imbaraga zigenda zifite ubutware kuri buri kimwe cyose, bitewe n'uwo dusenga. Abantu basenga imana zitandukanye. Hari imbaraga nyinshi za karande, hari imyuka mibi ikomeye cyane, hari n'abakora ibitangaza nabo bafite izo mbaraga, esprit satanique, imbaraga z'abadayimoni nazo burya zirakora. Ariko hejuru y'izo mbaraga zose hari imbaraga z'Imana. Izo nizo dushaka kuvugaho, kugira ngo turebe nk'urugero. Uribuka ubwo Abisiraheli bari mu buhungiro, bari gukora uburetwa, bagira gute, ariko haza kubaho umunsi wo kujya gutaha. Iminsi yabo yari irangiye, iriya myaka 70 irangiye. Aho ngaho murahita mwibuka kwa Ezira, baravuga ati dugomba kujya kubaka. Murareba muri Ezira ibice byaho 8 umurongo 21. Ezira ni igitabo cy'umuhanuzi. Ezira yari umuhanuzi akaba n'umutambyi. Iyo tuhasoma tubona mu by'ukuri uyu mugabo mbere ye habanje kugenda Nehemiya bajya kubaka Yerusalemu, bajya gusana inkike, kuko bari bafite ishyaka rikomeye ry'uko iwabo mu by'ukuri hasenyutse nyuma y'uko babakuyemo. Baratekereza baravuga ati tugomba guhaguruka tukajya gusana inkike z'iwacu, tukajya gusana n'amarembo yacu. Barahasenye, hahindutse umusaka, nta wawe ukimenya Yerusalemu yaho Imana duhagurukirije. Icyo gihe Nehemiya niwe wabanje kugenda, haza gukurikiraho iri tsinda riri kumwe na ba Ezira. Ibice byawo 8 uhereye kuri 21. Turakomeza tuhasome. Aha hantu bageze mu nzira, niho nshatse kuvuga. Mbere yuko bahaguruka, uyu Ezira yasanze umwami, aravuga ati turashaka gutaha natwe. Umwami aravuga ati ariko mu by'ukuri aho muri kujya ndahazi, hari ingabo nyinshi, ndagira mvuge za mbaraga z'ubushobozi bwo mu isi. Ni ukuvuga ngo izi mbaraga ziri mu butware bw'isi, izi mbaraga z'ibyo tubona bidasanzwe, hirya y'ibyo izi mbaraga z'isengesho turi kuvuga zibigenda hejuru. Mu by'ukuri uyu Ezira we yari yizeye Imana ye. Nababwiye ngo murebe hariya muri Ezira ibice 8 21 kugera 23, niho hagaragaza ukuntu Ezira yasanze umwami aramubwira ati wowe ubu harageze ngo dutahe. Umwami aravuga ati imbere yanyu hari ingabo zifite imbaraga, hari ingabo ziri bubice, ibifaru birateguye, intambara barayiteguye, bamaze igihe bayiteguye, kandi mwebwe nta ntwaro mufite. Ndeka rero ahubwo mbahereza umutwe w'ingabo zijye kubarwanirira kubabisha banyu. Ezira ati oya, imbaraga z'Imana yacu
ziri mu bayishaka bose ngo ibagirire neza. Si ngombwa support y'abantu ufite imbaraga z'Imana. Si ngombwa ko wirwa ushakisha izindi mbaraga ku ruhande ngo nuko ngo hari ingabo zikugose, ngo hari imbaraga z'umurozi, ngo hari bapfuye ngo bahamagara. Ibyo imbaraga izarizo zose zitsikamirwa n'imbaraga z'amasengesho. Iyo dusenze Imana tukagera ku gipimo cyo kumvirwa, Ezira aramubwiye ati nge mpagaze mu butware bw'Imana, aho twasomye aramuga ati imbaraga z'Imana yacu, amoko y'Imana yacu ari kubayishaka bose ngo ibagirire neza. Si ngombwa ineza yawe, wari ugize neza kuziduha, ariko izo ngabo ziya kuturwanira ku babisha bacu ntabwo ari izo kuza ziturutse muri izi tubona. Dufite izindi ngabo ziturwanirira. Bisobanuye iki? Emi, nuko ngo hejuru y'imbaraga zikurwanya, hejuru y'imbaraga zikugose, hejuru y'ibikuri imbere kandi utarebesha amaso y'umubiri, hari izindi mbaraga nawe utabonesha aya maso y'umubiri. Uzarebe umunsi umwe nibwo Elisa yasabye Imana, ubwo Gihazi umugaragu yaratentebutse, aravuga ati dore zirangabo ziratwica, zije ku mafarashi, ni benshi, bafite imbaraga, baratwishe, birarangiye. Elisa arasenga. Urumva imbaraga zo gusenga, arasenga abwira Imana ngo Mana ndakwinginze kora ku maso yanjye umugaragu wanjye arebe, umugaragu wanjye arebe ingabo zitugose. Gihazi akimara gukorwa ku maso abona we agoswe n'ingabo z'amafarashi ziri ku mafarashi ariko y'umuriro. Aravuga ati burya twe turashinganye. Bisobanuye iki? Hejuru y'imbaraga zikugose, hejuru y'imbaraga z'ibisengwa, hejuru y'imbaraga z'ibyo bahamagara, y'ibyo abantu bizera, ibi biri materiyeri, twebwe twizera imbaraga ziri spirituel, imbaraga zo mu buryo bw'umwuka zitaboneshwa amaso y'umubiri. Kandi niyo tugenda tugendana nazo nubwo zitagaragara. Niyo mpamvu uyu Ezira abwira umwami ati twebwe turekure tugende. Si ngombwa ko turwanirwa n'ingabo zawe. Hirya y'izo ngabo hari imbaraga, hari izindi ngabo ziturwanirira, hari ubundi butabazi tubona aho tugana. Haleluya. Hagiye kubona aramuga ati ntacyo mugende. Bageze imbere koko ibyo umwami yamubwiye byari byo, yari abizi. Bageze imbere bamenya amakuru ko imbere gato cyane yaho bageze kumugeza hava, babona neza ko ingabo zibagose kandi zigiye kubica, zigiye kubahitana. Ariko uyu Ezira nk'umuhanuzi kandi yari n'umutambyi wari ubayoboye, aravuga ati hirya y'ibi hari izindi mbaraga. Hirya yuko nta wundi butabazi dufite, hirya yuko nta wundi muntu twahamagara, hirya yuko nta zindi ngabo twanazisizeyo tubizi, hari izindi mbaraga twizeye. Muze duce bugufi dusenge. Gusenga bisaba no guca bugufi, kurya natangiye mbabwira. Gusenga bisaba kwihana, tugaca bugufi, tukamenya ko hejuru y'ibyo hari izindi mbaraga. Bagisenga abona ukuboko kw'Imana. Bagisenga Bibiliya iratubwira ngo Imana yemera kubumvira. Bivuze ngo Imana izana ubundi butabazi, barahava bararokoka. Urakoze cyane Dani. Umuntu dukurikiye wese yumvishe yuko hari ibyo Imana yakoze kera, kandi n'ubundi twizeye yuko Imana izakomeza kubikora. Ariko hari umuntu udukurikiye wenda yari umunyamasengesho nk'uko nawe uri we, ariko akaba yaracitse intege bitewe n'uko amaze igihe kirekire asenga, cyangwa se akaba ari undi muntu noneho nawe wari ubuze ibyiringiro bitewe n'uko yari yaringiye izindi mbaraga zikamutenguha. Akiringira amafaranga akamutenguha, akiringira amashuri akamutenguha, akiringira imbaraga z'imiryango ikomeye, cyangwa se akiringira iz'abantu baziranye bakomeye bikanga. Ndagira ngo aba bantu uhurize hamwe ubahereze nk'inama wabagira yo kugira ngo bakomeze biyambaze Imana nyine, kuko ariyo iri hejuru ya byose. Tugana ku musozo cyane, kandi wakoze cyane. Murakoze. Narangiza mbwira abadukurikiye bose, mu by'ukuri umukristo ahora mu ntambara, ahora arwana. Hari ibyo turwana nabo, ibyo rero ni iyi si, umubiri na Satani. Izo ntwaro, izo ngabo turazigendana aho turi hose, n'aha zirahari. Ariko iyo umuntu yasenze agasenga agahura n'ibigeragezo, byagakwiye kuba imbaraga zimusunikira mu masengesho yandi adasanzwe, kuko nibwo butware, niryo jambo. Iyo dusenga mu by'ukuri ntago bivuze kwigerezo birangiye, ahubwo biraza, ariko tukagira imbaraga zibigenda hejuru. Kandi waruvuze ati hari uwata ibyiringiro, yarasengaga, yaracogoye,
kenshi uzasanga hari uwacogojwe n'amagambo mu itorero se bamuhagaritse bagize gute n'ubukene nabwo n'ibindi ariko cyane cyane amagambo ura ni igitangaza amagambo umuntu ashobora kukuvuga akamanika ibyapa ahantu hose n'ibintu utanazi utigeze ugiramo uruhare ariko nabwira nk'umuntu wacujwe n'icyo cy'amagambo hari inama namugira ni ugukomeza agasenga kubera iki umuntu akuvugira mu rw'inyanya nawe mu rw'ifu ari kumuvuga ngo umuntu akuvugira mu rw'inyanya nawe mu rw'ifu muriho cyangwa mu rw'imboga no mu rw'imboga n'ahantu hose mu modoka ari kukuvuga yagiye hehe ariko nawe hirya yaho ari kukuvugira hari abandi bari kumuvuga ahubwo wagira ibanga wagira ubwenge yakamenye ko hirya yaho ari kuvugira mugenzi we ari gusebya mwene se babanye ku karago yagombye kumenya ko hirya yaho nawe hari abari kumuvuga bityo rero twese tugatuza tugasenga uwacitse intege rero niyo nshatse kubwira muri uyu mwanya nanjye byambayeho baravuga kandi hari ibintu bavuga mu by'ukuri niba bavuga ko uri umusazi kandi ko kukareba hari ibimenyetso bigaragaza umusazi umuntu ni umugabo arubatse ari mu ikode afashe ibiro ari kwirirwa asenga kubera ko ari ibintu we ari kwakira imigisho mu gakiza k'Imana ariko iri materiyeri yo ntayo afite uwo muntu niyo babona ko yataye umutwe bakabivuga uwo muntu ntazababare ahubwo azamenye icyo Imana avuganye nawe icyo Imana avuganye nawe kandi nabona n'akazi azagenda agakore ariko narabibonye uri mu gihe kidasanzwe uri mu gihe Imana ishaka kugucura kukwereka ibyo ugomba gukora yemera ko n'amagambo akugeraho wanadepoza akazi ukakabura ubundi iyo tuvuga umushomeri ni umuntu wize akaba ategereje akazi kabavuga ngo nzadepoza hari n'utarize uyu muntu nawe Imana imugirira neza idashingiye ku mashuri kuko cyane ko ntireba aho duturuka ntireba seviye ariyo yose ngo ishingireho Imana nta kintu gihari cyo gushingiraho uretse gushingira ku muntu mwizera yego Yesu ashimwe cyane uko inama natanga ku muntu warucitse intege umuntu warubabaye umuntu yarasenze indwara yanze gukira ariko urabizi twasenze tubona Imana ibohora abantu bagakira indwara twasenze Imana nta kindi kinini gikoreshejwe uyu muntu ashobora kumara igihe arwaye ariko aribwo buhamya azatanga bufite imbaraga turasenga tuninginga Imana igaruke ku bantu bayo yongere ihembure ubwoko bwayo ariko cyane wowe ufite urugamba rw'amagambo tuza ntihongere ahubwo komeza agusunikira mu masengesho kuko uri kukuvuga none ni nawe uzakuvuga ejo nanone utabawe kuko ikigeragezo uhagazemo gifite iherezo kizarangira urakoze cyane tugana ku musozo rero wenda udusengera hari umuntu ushobora kuba akurikiranye Dani akumva aramukunze kubera ko ari umunyamasengesho wamuhereza nimero zawe hari ikibazo nta kibazo nimero yanjye ni 078 799 10 17 yes 078 799 10 17 yego narangiza rero nanabashimira abari badukurikiye mwese aho muri ukoko kw'Imana kubabeho cyane ko moko y'Imana umuntu ariho abasha kumurwanira no kubabishabi ntago wabishari intambara z'amasansu gusa hari n'intambara ufite uri kurwana mu buryo bw'umwuka ukaburemerewe mu rugo byanze mu buzima bwawe byananiranye ariko hejuru y'izo mbaraga ndagira ngo usabe wongere wizere twabonye Imana ikora twabonye Imana ituvugaho nta babyeyi bahari tubona Imana ikora ibintu bikomeye turashaka gusenga ariko ngusaba gukomera kuko ibigukomeretsa byo ni byinshi ariko komera kuko hejuru y'izo mbaraga hari izindi mbaraga Imana iguhaye Imana ishimwe cyane we warunkurikiye ndagusabye ngo wongere ibihe byo gusenga kuko gusenga birasaba ko dusenga tugashyiraho n'umwete abanyetoro basengeye Petero bashyiraho n'umwete uyu munsi ikibazo dufite mu itorero aho tubarizwa mu banyamasengesho nta rukundo rugihari ubundi habagaho urukundo bari bazi neza ko mwene se bamaze kumwica ariko bagira umwete barasenga bati Petero wacu nagaruke aba ni abantu bahuje bagasenga iyo abantu bahuje Imana irabasanga igakora ibindi by'imbaraga nyinshi Imana ibaho umugisha mwese
kandi wari ufite uburwayi n'ibukire mu izina rya Yesu, wari uremerewe nawe natabarwe, kandi wari ucitse intege cyane niyo fokasingaho cyane ko Imana arambwiye ngo iki ni igihe cyo kubwira abantu ko ari igihe cyo guhembuka bundi bushya, kuko abantu benshi baguye umwuma. Ibi bintu byageze bibaho kuri Samusoni amaze kurwana intambara nyinshi, ari intambara ugeze urwana, ariko uyu munsi waguye umwuma. Ariko ndagusaba ngo wongere upfuka musenge. Abacamanza 15 niko hagaragaza, wongere usenge, numara gusenga Imana yongera ifukura iriba. Samusoni yarasenze abwira Imana ngo mbese uremera ko ngo mu moko y'abatarakebwe, y'abafilisite batakebwe, ngo Imana yongera kuyumva gusenga kwe, ifukura iriba Enihakori, ihahimbirehe na bugingo n'ubu, harirehe na bugingo n'ubu. Bivuze ko na bugingo n'ubu Imana yafukura iriba ukagaruka mu bihe byiza. Ndagusaba kugira ibihe byiza muri iki gihe, kuko iki ni igihe cyo gushaka Imana, ni igihe cyo guhendahenda Imana, kuko iracyumva gusenga kwacu. Imana iracyateze amatwi, Imana yicaye ku ntebe itegereje abayisanga. Imana ikeneye kukumva ijwi ryawe, ikeneye kumva uvuga watura, ukavuga ibyawe, ukavuga ibikugoye. Nubwo wasenze cya gihe ugahura n'intambara, n'ubu zirahari, ariko hejuru y'izo ntambara hari ukundi kuboko kuturwanirira, hari izindi mbaraga. Murakoze cyane, dusenge dufatanye namwe mwese gusenga. Data, mu izina rya Yesu, ijambo ryawe rirarema, ijambo ryawe ribeshaho, ijambo ryawe rirazura. Ahari hari mwene data wari unkurikiye muri uyu mwanya, yararushye aremerewe, hari wari uvuye mu byizerwa, hari wari umaze kugwa. Aba bantu bose ushoboye kubahagurutsa. Ndasenze mu izina rya Yesu, muri uyu mwanya utwemereye wo kuvugana nawe mu ijambo. Niyo hari umuyoboro agiye ushyiraho wo kuganira nawe, kandi umurongo ntujya uvaho. Isaha yose turasenga, saa 8 z'ijoro twasenga ukumva, saa 6 wakumva, saa 9 ukumva, isaha yose ntujya ukupa iyo telefone. Iyo dusenze wumva gusenga kwacu. Ndahendahenda Imana muri uyu mwanya kugira ngo wongere wumvire uyu mubyeyi, wumvire uyu mugabo, wumvire abasore n'inkumi. Hari abarwayi barimo, turasenze kugira ngo ikiganza cyawe kibagereho, bongere bahabwe ubuzima, bongere bahembuke kubw'ijambo ryawe. Urakoze Mwami Yesu. Twari kuri topic ivuga kusenga, ku mbaraga z'amasengesho zitandukanye n'izindi mbaraga zarizo zose. Hari imbaraga z'abarozi, iyo dusenze zigenda hasi, zicishwa bugufi, ziratsindwa kubw'uko hari imbaraga zitegeka. Urakoze Mwami Yesu. Humugisha umuntu wese wumvise ijambo ryawe, humugisha wari uduteze amatwi, ubagirire neza, kandi ukomeze uturinde aho bari batandukaniye, ubarindire umutekano, uzana ijambo ry'ubuzima. Ijambo ryawe rivuguruza amagambo yose bavuzwe. Iyo uvuze ijambo ringana nuko ukora, ringana nuko ungana, kuko ububasha bwawe buri mu ijambo ryawe. Urakoze Mwami Yesu. Komeza ufashe igihugu cyacu ndetse no ku isi yose, imbaraga zawe zigereyo, zigere cyane cyane ku banyamasengesho bari bacitse intege, bongere bahembuke, bongere ugushimvura, hanyuma bongere buzura izindi mbaraga. Dukeneye intwaro z'uburyo buri spirituel, tukongera tugahabwa kunesha ibitugerageza binyure muri Kristo Yesu. Amen. Imana ibahe umugisha.